ndabasuhuje mbabwira ngo mugubwe neza mwese mukunda mugakurikira amakuru n'ibiganiro Hot 250 TV yacu ibagezaho. Nitwa Isabelle Dusengimana, reka mbaye ikaze ku makuru mashya tugeza aka kanya. Ni inkuru nziza cyane ishimishije ku bantu bakunda ibijyanye na sinema nyarwanda, abantu bakunda imyidagaduro ndetse n'abakunzi ba ndimbati. Aka kanya urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rugize umwere Uwihoreye Jean Bosco wamamaye muri sinema nyarwanda ku izina Ndimbati rusaba ko ahita arekurwa ako kanya. Isomwa ry'uru rubanza ryabaye ku gicamunsi cyo kuri 28 Nzeri 2022 ni ku rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, ari narwo rwaburanishije uru rubanza ku ya 13 Nzeri 2022. Icyo gihe ariko ubushinjacyaha bwari bwasabiye Ndimbati gufungwa imyaka 25, utangaza ko indi tariki yo kuburana ari kuri 29 Nzeri uyu mwaka. Rwabaye rero uregwa atari mu rukiko, icyakora umwunganira we ariwe Maitre Bayisabe Irene we yari yitabiriye iburanisha. Ku ruhande rw'ubushinjacyaha nta witabiriye isomwa ry'uru rubanza rwa Ndimbati. Umucamanza yatangiye asoma uko iburanisha ry'urubanza rwa Uwihoreye Jean Bosco ryagenze, uyu mugabo akaba yarakurikiranywe ibyaha byo gusindisha umwana witwa Kabahizi Fridausi, yarangiza akamusambanya bikavamo kubyarana abana babiri b'impanga abo Fridausi avuga ko Ndimbati atitagaho. Nubwo Uwihoreye Jean Bosco adakana kuba yararyamanye na Kabahizi, ariko yavuze ko uwo mukobwa bahuye afite imyaka y'ubukure yuzuye, mu gihe ubushinjacyaha bwagaragaje ko yaryamanye bakiri umwana. Uwihoreye Jean Bosco uzwi nka Ndimbati yari yagaragarije kandi urukiko ko umukobwa bahuye yavutse tariki ya 2 Mutarama 2022, bityo kuba bararyamanye ku ya 2 Mutarama 2022, uyu mukobwa ngo yari yujuje imyaka 18. Ni mu gihe ubushinjacyaha bwagaragazaga ko yavutse ku ya 7 Kamena 2022 nk'uko bwanabigaragaje mu byemezo bitandukanye, ariko bikagenda ibyo byemezo bishidikanywaho. Urukiko rushingiye ku kuba Uwihoreye yarahuye na Kabahizi afite indangamuntu igaragaza ko yavutse ku ya 2 Mutarama 2022, rwasanze ko nubwo hari indi ndangamuntu igaragaza ko yavutse ku ya 7 Kamena 2022 ikwiye guhabwa agaciro ariyo umukobwa yari afite igihe bahuraga. Urukiko rwavuze ko rutanyuzwe n'ibimenyetso rwatanze cyangwa se byatanzwe n'ubushinjacyaha byagaragazaga ko Uwihoreye yaryamanye na Kabahizi ku ya 24 Ukuboza 2019, aho kuba ku ya 2 Mutarama 2022 nk'uko Uwihoreye Jean Bosco yabivugaga. Urukiko rwahise rwemeza ko ikirego cy'ubushinjacyaha nta shingiro gifite, rwemeza ko Uwihoreye ari umwere ndetse rutegeka ko arekurwa akimara gusomerwa urwo rubanza. Iyi ni inkuru rero yashimishije abantu benshi, ni inkuru ikomeje cyane kuvugwa ku mbuga nkoranyambaga, aho bari kwishima bavuga bati Ndimbati agarutse mu buzima, Ndimbati arasezeye, Ndimbati ntabwo agifunze ndetse Ndimbati yagizwe umwere. Tubibutse ko rero ubushinjacyaha bwasabiye Uwihoreye Jean Bosco uzwi nka Ndimbati gufungwa imyaka 25 ejo bundi ku byaha yarakurikiranyweho birimo kunywesha umwana inzoga no gusambanya umwana. Urubanza rwaburanishijwe mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge hari ku ya 13 Nzeri uyu mwaka. Ndimbati ariko wagombaga kugezwa mu rukiko imbonankubone, byarangiye aburaniye ku ikoranabuhanga kuko atari yigeze yashyirwa mu bagombaga gusohoka muri gereza ya Mageragere, ari nayo yari afungiyemo. Uhagarariye ubushinjacyaha yasobanuye ibyaha Ndimbati yakurikiranyweho ari byo icyo cyaha cyo guha umwana inzoga n'icyaha cyo gusambanya umwana. Ni ikirego ubugenzacyaha bwakiriye cya Kabahizi Fridausi tariki ya 9 Werurwe 2021, waretse ko Ndimbati yamusambanyije akabyara abana babiri b'impanga ntabiteho. Kabahizi Fridausi yavuze ko muri 2019 ubwo yakoraga akazi ko mu rugo mu gipangu bari bacumbitsemo, harimo umusore witwa Valens wakoraga amafilime amusaba ko yamufasha kujya kwinjira mu bakinnyi ba filime. Uko ni nako rero byagenze no kuri Ndimbati wakundaga kuza aho muri icyo gipangu, ndetse ngo yabagaje kumwemerera, amwemerera kumufasha anamuha nimero za telefone ngo azamuhamagare bayivuganeho. Kuva icyo gihe rero ubushinjacyaha bwagaragaje ko Uwihoreye yaje guhura n'uwo mukobwa nyuma yo kumuhamagara kuri telefone yari yamuhaye, bahura ariko afite inzoga yitwa Amarura
mu modoka amubeshya ko atari inzoga ahubwo ari amata avanze na shokora ngo yamaze rero kuyamuha akarahure kamwe ahita asinda ibyakurikiyeho ngo ntiyabimenye ariko yisanze aryamanye na Ndimbati muri iryo joro yagaragaje ku icyemezo cy'amavuko cya Kabahizi kigaragaza ko yavutse kuri muri Kamena 2002 mu gihe Ndimbati wagaragaza ko uyu mwana w'umukobwa yavutse ku itariki ya mbere Mutarama 2002 aho kuba muri Kamena yavuze ko kandi kwandikisha abana mu izina ritari rya Ndimbati byaturutse ku kuba byari byananiranye kuba mwongerera imyaka abikora mu gukingira ikibaba uyu mugabo bityo atoranya izina abonye yemeje kandi ko habayeho gusamba banya umwana nk'uko urwego rubifitiye ubasha rwabigaragaje ubushinjacyaha bwasabiye Ndimbati gufunga imyaka 25 kubera ko ibimenyetso byerekanaga ko yasambanyije umwana utaruzi imyaka y'ubukure no kuvuga imyaka 18 itegeganywa n'itegeko Maitre Bayisabe Irene wunganya Ndimbati mu mategeko we yagaragaje ko mu byo batumvikanaho ari amatariki uwihoreye yaba yararyamaniyeho n'uyu mukobwa umurega kimwe n'itariki y'amavuko agaragaje ko bemeranya ko uyu mukobwa yabyaye abana babiri ba Uwihoreye Jean Bosco kandi abyemera avuga ko ubwo Ndimbati yatangiraga kuregwa habuze amakuru nyayo y'igihe uyu mukobwa yaba yaravukiye koko nyuma yo kubona ibimenyetso bidahagije ubushinjacyaha bwahise busaba ikigo kirangamuntu guhindura indangamuntu ya Fridausi kugira ngo bashake uburyo bafungisha Ndimbati Maitre Bayisabe yagaragaje ko kuba uyu mukobwa akimara kubyara yarahise yandikisha abana ku wundi mugabo nkuko byasobanuwe nyamara ngo Ndimbati akaba abemera bigaragaza umutima wo kurera abana Ndimbati yari afite kubirabana no gusindisha umuntu yavuze ko nta bimenyetso ubushinjacyaha bushingiraho buvuga ko cyangwa se bugaragaza uko uwo mukobwa yasindishijwe ndetse n'ikigero byari biriho yavuze ko ntacyo bavuga ku bihano kuko uyu Ndimbati usabirwa imyaka 25 y'igifungo icyo gihe nta bimenyetso bifatika byerekanaga ko uwo mukobwa babyaranye yaratara ageze imyaka y'ubukure ko byatangajwe byavuguruzanyaga n'amatariki y'ukuri mu rukiko rero rw'ejo bundi Ndimbati yari yazanye umutangabuhamya witwa Nshimiyimana Onesfore kugira ngo agaragaze ukuri ku birebana n'itariki 24 y'Ukuboza 2019 bivuga ko yaryamaniyeho n'uwo mukobwa kandi we yemeza ko uwo munsi atari ari muri Kigali ariko urukiko ntirwamuhaye umwanya wo kubisobanura mu kwisobanura kwe Ndimbati yagaragaje ko bitangaje kuba ubushinjacyaha bwirengagiza ko ibintu byose byaturutse ku kagambane yemera ko uwo mukobwa byaranye koko ariko atari umwana kandi atigeze amunywesha ibyo bisindisha ngo abikore yamusindishije ko yabikoze ku bushake Ndimbati yemeza ko itariki yaryamaniyeho na Fridausi atari 24 Ukuboza 2019 ahubwo ari itariki 2 Mutarama 2020 kuko icyo gihe ibyo ubushinjacyaha buvuga imiterere y'icyaha ntabwo ari byo kuko habayeho gushaka indonke asobanura ko Kabahizi Fridausi yashutswe n'abantu ngo bamubwira ko agomba guhabwa miliyoni 5 z'amafaranga y'u Rwanda agakodesherezwa inzu y'ibihumbi 300 bakamushakira n'umukozi urera abana byose kandi bigakorwa na Ndimbati ngo nabo bantu bamushutse bituma ajya mu itangazamakuru Kabahizi yahise ajya kuganira n'umunyamakuru amubwira ko afite abantu baziranye bazamufasha kumuhesha ibyo yasabaga uyu munyamakuru ngo yaje guhamagara Ndimbati amumenyesha ko natamuha miliyoni 2 azamushyira hanze undi arabyanga Ndimbati yasobanuye urukiko uburyo yasabwe n'uwo mukobwa amafaranga ndetse amusaba kudakuramo inda ahubwo amusezeranya ko umwana uzavuka azamurera yagize ati natangiye gufasha wa mugore kuva akibimbwira ataranabyara Ndimbati yavuze ko ari ibirebana n'ibimenyetso bahimbye ku ifishi y'ubuzima bw'umwana iriho intara umudugudu n'icyiciro cy'ubudehe kandi nyamara umwaka avuga 2002 yavukiyeho ibyo bintu byari bitarabaho ibindi kandi yagaragaje nuko iyo fishi hariho ko yakingiwe hepatite be kandi nyamara iyo ndwara icyo gihe yari itaratangira gukingirwa ikindi nuko igaragaza ko yakingiwe urukingo rwa nyuma muri 2024 bivuze ko ibijyanye n'amakuru y'ubushinjacyaha yaba yarakingiwe ataravuka Ndimbati icyo gihe yasabye urukiko ko rwamurenganura agafungurwa kugira ngo akomeze yirerere abana be koko abemera kandi bamuhangayikishije ndetse akaba yanana n'abandikishije mu gitabo kirangamimerere
Kubijyanye n'umuryango wa Kabahizi Fridaus wasabye indishi bigateza impaka muri uru rubanza harimo abanyamategeko babiri bahagarariye uwo muryango wa Nsabimana Faustin no kuvuga se wa Fridaus bo basabaga ko mu gihe cyaha cyaba gihamye Ndimbati yazishyura asaga miliyoni 30 z'amafaranga y'u Rwanda. Uwunganira Ndimbati yagaragaje ko kuba umuryango wa Kabahizi usabira uyu mukobwa indishi bikwiye gusuzumwa kuko usabirwa indishi kuri ubu ngubu yujuje aka yubukure. Yasabye urukiko ko aba banyamategeko baregera indishyi bakavanye mu rubanza kuko bakagarariye kuri ubu yakabaye ari Kabahizi kandi yujuje imyaka y'ubukure aho kuba ikirego cyatanzwe n'umuryango. Perezida w'iburanisha yavuze ko iki kibazo ku ndishyi zisabwa Ndimbati cyo kizasuzumwa nyuma. Nyuma yo kumva impaka ndende ku mpande zombi, perezida w'iburanisha yagiye afundikira urubanza yemeza ko urubanza ruzasomwa tariki ya 29 Nzeri no kuvuga mu kwa 9 uyu mwaka mu masaha y'isaa 9. Ni nako byagenze rero urubanza rwasomye urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ruhita rumugira umwere Jean Bosco wihoriye wamamaye muri sinema nyarwanda nka Ndimbati rusaba ko ahita arekurwa nyuma y'uwo mwanzuro mu rubanza cyangwa se mu isomwa ry'urubanza ryabaye ku gicamunsi cyo kuri uyu wa 29 Nzeri 2022 mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge ari narwo rero rwaburanishije urwo rubanza mu kwezi muri uku kwezi ariko ku itariki 13. Icyo gihe rero bari bamusabiye gufunga imyaka 25 ariko birangiye agizwe umwete nk'uko umucamanzi yatangiye asoma ko iburanisha ry'urubanza rwa Uwihoreye ryagenze aho uyu mugabo akaba yaranakurikiranywe ibyaha byo gusindisha uwo mwana yarangiza akamusambanya bikavamo kubyarana abana babiri impanga. Ariko rero Uwihoreye yahakanye ko yaryamanye na Kabahizi yamusindishije avuga ko umukobwa bahuye afite imyaka y'ubukure ndetse atigeza musindisha mu gihe ubushinjacyaha bwari bwagaragaje ko baryamanye akiri umwana. Uwihoreye rero mu byagaragaje cyangwa se yagaragarije urukiko byanamugize umwere harimo kuba yarahuye n'uyu mukobwa yaravutse tariki ya 2 Mutarama 2022 bityo kuba bararyamanye ku ya 2 Mutarama 2022 uyu mukobwa koko yari yujuje imyaka 18. Ni mu gihe ubushinjacyaha bwagaragazaga ko yavutse ku ya 7 Kamena 2022 ariko rero nk'uko banabigaragaje mu byemezo bitandukanye bikagenda bishidikanywaho bitewe n'ibyo byemezo byagiye bigaragara. Urukiko rero rwashingiye ku kuba Uwihoreye yarahuye na Kabahizi afite indangamuntu igaragaza ko yavutse ku ya 2 Mutarama 2022 rwasanze ko nubwo hari indi ndangamuntu igaragaza ko yavutse ku ya 7 Kamena ibyo ngo bikwiye guhabwa agaciro iyo umukobwa yari afite igihe bahuraga bayujuje imyaka 18. Urukiko rero rwavuze ko rutanyuzwe n'ibimenyetso byatanzwe n'ubushinjacyaha bagaragaza ko Uwihoreye yaryamanye na Kabahizi kuri 24 Ukuboza 2019 aho kuba tariki 2 Mutarama 2022 nk'uko Uwihoreye yabivugaga. Ruhita rwemeza ko icyo kirego cy'ubushinjacyaha nta shingiro gifite rwemeza ko Ndimbati ari umwere ndetse rutegeka ko arekurwa akimara gusomerwa. Ngayo rero amakuru yaragezweho kuvuga kuri Ndimbati. Reka mbashimire mbasaba gukora subscribe ku muntu utarayikora. Bye bye.